Mukaba murafatanya. None se ubu urasaramuye ubu ngubu? Muganga yarabinkoreye byose. Ubujuje inzu zingahe i Kigali? Oya. Iby'inzu si byo tugenderaho, inzu twazanayigeraho turi kumwe. Muri kumwe muri make mugiye kuba mubungabunga hirya hino no hirya, si byo se? Oya papa, si ukubunga, ahubwo nyine igihe nikigera tuzabigeraho. Muzabigeraho byo. N'ubundi njye ndumva n'icyaka kinyishe, amagambo yose mumvugishije mwagiye mushyira mu gaciro. Nta gafanta uratu ntabwo wazanye mbo icyaka kiranyishe, mushaka ukuntu munshakira utuntu tw'udufanta na za zindi njya mbona muri filime, ukajya kubona batenze ku meza, munshakire utunguta nurangiza mujyana amambo. Niyo mpamvu uratora icyo cyatanu kikajya kukumara icyaka. Icyatanu cyagura fanta. Mukomeze mumbwire inkuru, mukagira inkuru muba murashimanye. Ese ntubibona? Uyu ni umusore nkunda, mbega ni inzozi zanjye. Kora hiyo mijange, burya nta n'isoni mukigira. Ibyo ni ibintu mugomba kunkinira imbere mwanjije. Ababyeyi rwose ntabwo ari ibyo twari tugamije. Mwari mugamije ibiki bijyanye n'iki? Twese uko nyine twembe nawe dukundana kandi nyine tunaberanye. Mwe ntabwo mwabinyereka mudafatanye se? Tudafatanye. Mwari mugamije ibiki bijyanye n'iki? Twese uko nyine twembe nawe dukundana kandi nyine tunaberanye. Mwe ntabwo mwabinyereka mudafatanye se? Tudafatanye. Iki nicyo kimenyetso kigaragaza abantu bakundana. Komeza ufate ndebe. Yego. Halo bosi. Nilikuwa nataka kusema hivi. Leo